Nyuma yaho banki y'isi yemereye u Rwanda inkunga ya miliyoni 95 z'amadolari y'Amanyamerika zafasha mu kubaka ibikorwa remezo mu mijyi itandatu yatoranyijwe nk'imijyi ya kabiri nyuma y'umujyi wa Kigali, akarere ka Rubavu kazahabwa miliyoni 12 z'amadolari y'Amanyamerika nk'uko bivugwa na Mbabazi Rugema Imakire, umukozi wa Minisiteri y'ibikorwa remezo mu ishami rishinzwe imitunganyirize y'imijyi. Neza ni imijyi itandatu yunganira umujyi wa Kigali n'akarere ka Rubavu karimo. Ndambije yose y'inkunga ni miliyoni 95 z'amadolari, ariko akazagabagwa utwo turere twose dutandatu. By'umwihariko rero akarere ka Rubavu turafite agera muri miliyoni 12 n'utundi turengaho by'amadolari, ariko agatangwa mu byiciro bibiri muri feze ebyiri. Icyiciro cya mbere ni miliyoni enye, hanyuma akagenerwa gukoreshwa mu bikorwa hari imishinga n'ubundi World Bank itera inkunga, ariko cyane cyane igizwemo n'uruhare n'abaturage b'akarere, ari byo twakoraga n'uyu munsi. Akaba ari muri urwo rwego abayobozi b'akarere ka Rubavu bagiranye inama nyunguranabitekerezo n'abaturage kugira ngo bihitiremo icyo bifuza, harimo imihanda, isuku n'isukura, gufata amazi no kubyaza umusaruro ibikomoka ku mwanda. Bose bakaba bahisemo imihanda ya kaburimbo nk'uko umuyobozi w'akarere ka Rubavu Bwana Sinamenye Jeremy abyivugira. Imihanda tumaze kwemeza akakanya ni imihanda umuhanda uza kuri priorite ya mbere ni umuhanda wa Mbuga Ngari, umuhanda uzamuka ukagera ku isoko. Umuhanda wa kabiri ni umuhanda uva hariya mu ikoromero ukazamuka ugakata ukanyura kuri radio y'abaturage ya Rubavu. Undi muhanda nanone uzakorwa ni umuhanda uturuka hariya Petite Barriere ukazamuka ukazamuka ukerekeza Karundo. Ibi abaturage bitabiriye iyi nama bakaba babyishimira, aho bashimira n'umukuru w'igihugu Paul Kagame wabashakiye iyi nkunga kandi udahwema kwita ku baturage. Dushimira na cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuko adahwema kututekerezaho nk'abaturage nk'abanyarwanda muri rusange, kandi ubona dushimira n'abamuhaye nkunga kuko yakomanga ntibamukingure ntabwo twari kuyibona. Ku rundi ruhande aba baturage basabye ko imihanda yadindiye yakorwaga na kampani ya Seburikoko ku nkunga y'umuryango w'ibihugu by'Iburayi ibinyujije muri CPGL nayo yakongera gukorwa. Kwifuza ku mihanda yadindiye nuko yakorwa vuba bityo imihanda ikaba myinshi. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Sinamenye Jeremy yakomeje avuga ko iki kibazo cy'imihanda yadindiye kigiye gukemuka mu minsi ya vuba. Tubabwire ko mu cyiciro cya kabiri cy'inkunga ya banki y'isi biteganijwe ko hazakorwa umuhanda uzahuza umurenge wa Rugerero, uwa Rubavu n'uwa Gisenyi kugira ngo bakemure ikibazo gihangayikishije abaturage b'umujyi wa Gisenyi cy'impanuka za hato na hato zikunze kubera hafi y'ibitaro bya Gisenyi. Magarambe Theodore, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Rubavu.